hip-hop yacu. People ready mu ishuri rya SFB, aho yarimo yigisha injyana ya hip-hop, ariko anasobanurira abanyeshuri bo muri SFB byinshi bihereranye n'injyana ya hip-hop. Akaba yaratanze rero umwanya abanyeshuri bo muri SFB akaba bamubaza ibibazo, aho bamwe bagiye bagaruka cyane cyane ku buzima bwe yari yanabanje kubasobanuriraho, nk'uko video isa nk'aho bigaragaza nk'uko mubibona ku kibaho, yari yamaze kugira byinshi yandika mu buryo yasobanuraga. Umuntu umwe akaba yaramubajije ati se pifra nk'umuntu wabaye mu Burayi bite se, cyangwa se umuntu wabonye experience yo kuba mu mahanga ya kure, ese ubona gute press one, cyangwa se ubona gute imikorere ya studio y'abamedi, cyangwa se imibereho y'abamedi? Pifra akaba yarabitangaje avuga ko press one ngo ari aga studio kaho. Reka twumve ko pifra yabivuze. Hip-hop yacu.